mugira icyo mukora kugira ngo genocide itazagira gute itazongera uburyo umuntu yabarigize umutima akicura kwinje umuntu umucaje mu mitsi ukamufata ubuzima amarushanwa rero kunameze nubwo ngo dufitemo ibyiciro bitanu The Choice Live. Hari ku cyumweru tariki ya 19 Gicurasi umwaka wa 2024 ubwo abanyamuryango b'ishyirahamwe Nyarwanda ry'abaterurira ibiremereye basura urwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi rwa Gisozi. Iki gikorwa cyabanjirijwe n'urugendo rwo kwibuka rwatangiye isa yine n'igice zishyira saa tanu aha hari nyuma ya siporo rusange izwi nka Car Free Day. Uru rugendo rwatangiriye ku kinamba cya Gisozi rusorizwa ku rwibutso nyirizina habayeho igikorwa cyo gusura urwibutso no gusobanurirwa amwe mu mateka yaranze Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 ndetse n'amwe mu mateka ya bamwe mu baruhukiye muri uru rwibutso rwa Gisozi. Nyuma hakurikiyeho gushyira indabo ku mva z'abaruhukiye muri uru rwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi rwa Gisozi ndetse no kunamira izo nzirakarengane zazize uko zaremwe. Nyuma yaho igikorwa cyakomereje ku rumuri rw'icyizere ahanatangiwe ikiganiro gito abari baciye akenge ubwo aya marorerwa yabaga mu gihugu cyacu basobanuriye bagenzi babo bari bakiri bato ko urubyiruko rungana nabo narwo rwijanditse mu gukora Jenoside bityo ko bagomba gufata iya mbere mu kurwanya no kurandura burundu ingengabitekerezo ya Jenoside. Uyu ni Just umunyamabanga w'ishyirahamwe Nyarwanda ry'abaterurira ibiremereye aratubwira icyo uru rugendo rwari rugamije n'icyo rubasigiye. Yaturutse kompetisiyo yo kwibuka abantu bazize Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994. Uyu munsi twari dufite urugendo rwo kwibuka ndetse abasiporutifu bamwe na bamwe abasore abenshi ni abantu bagiye bavuka nyuma ya Jenoside batazi amateka ya Jenoside. Rero twapfuye dufite umwanya mwiza wo kugira ngo byibuze abantu babashe kumenya ayo mateka. Harimo abantu benshi hano twazanye ni ubwa mbere bari bije mu rwibutso. Icyo nicyo twashatse ko kibumburira igikorwa cyacu cya kompetisiyo dufite muri uku kwezi ndetse no mu kwezi kwa gatandatu. Reka mbivuge muri rusange, wenda uretse nkanjye uzi ayo mateka, ariko nk'umwana w'umusore cyangwa ufata umwana ufite nka 25 ugezemo hano bwa mbere, byanze bikunze hari image abonye atarasanzwe azi. Hari ukuntu dusanzwe tubyumva mu gihe cyo kwibuka, ariko hano biguha ishusho isa nk'aho irambuye. Niba ubonye hari mu mashusho ubona ugasanga harimo umwana w'imyaka ibiri, umva ngo umwana bamukubise ku gikuta, wakubita umwana ku gikuta, umwana ntazi icyo azira, ntacyo mwabonye. Rumu y'abana mwese mwayiciye mwayibonye. Kiriya ni ikintu kiba giteye agahinda, ni ikintu abenshi rigana hano batinyuka kumva iriya mivugo ica ku maradiyo. So iyo ugezemo hano byibuze ugize uwo mwanya wo gufesinga ako kantu gatoya, kuko biragoye ko umuntu waciye muri Jenoside ntabwo ushobora kugira imaje nk'iyo afite. Kuko ni ibintu, ariko byibuze hano hari akantu gato no kubona n'iyo foto no gusoma ayo mateka byonyine, hari icyo byibuze umuntu asigarana. Hari umusore twaganiye arambwira ati ni ubwa mbere ukumva nyine uburemere bwabyo ntago we abwumva nk'uko wowe nk'umuntu ufite imyaka 30 cyangwa 35 ushobora kuba ubwo buremere by'ubwumva. So byibuze uwo muntu ngewe mba nizeye ko ni nayo papasi, mba nizeye ko byibuze hari icyo bishobora kumumarira. Ikindi tuvuge niba gavumenti ntacyo itakoze, kuko ubu ngubu turi mu gihugu kimeze neza gifite amahoro, ariko ikintu dusabira tubwira ati byibuze mugire icyo mukora kugira ngo Jenoside itazagira gute itazongera. Ariko uzarebe mu gihe cyo kwibuka cya cyumweru kimwe, usanga ku mbuga nkoranyambaga ibintu tuvuga dupostinga, ugasanga umuntu sinzi ngiye nagiye mbyitegereza no mu bintu bimbabaza cyane, ariko uzi kubona icyumweru kimwe abantu tunanirwa kwihangana byibuze ngo upostinge ibintu bijyanye no kwibuka, ukangurira abantu kwibuka abantu bazize Jenoside muri Mata 1994. Ibyo bintu bikakunanira mu cyumweru kimwe, cyangwa kwifatanya na muntu wabuze ababyeyi, wabuze abantu. Rero byibuze njye nibaza ko aka kantu kaba ari akantu gatoya gashobora kugufasha kubyumva ukabiha n'agaciro.
niba ugiye hari umuntu nabonye wa postinze ifoto yagiye kuvumba umuceri umushere wowe wambaye neza uriya munsi umuntu apostinga uzi neza umusiramu nyamusiramu nkaba kunyi ntago bigezwe postinga wa foto iyo munsi wowe uri kuvumba umuceri ushizeho style urimo uratwereka uburyo watwitse umushere urabizi neza ko ibyo bintu bitemewe byo gutwika mu cyo gihe uratwika wakwihanganisha cy'umuntu kikarangira nibaza ko abantu batukwiye kubazana ubundi yewe bibaye byiza nasaba guverinema ahubwo tukorganiza buri mujene wese hari nabo numvise batanga ikindi cyifuzo bavuga ko twajya duca mu gisirikare binashobotse byaba byo kuri abasirikare za discipline yabo barumva tuba dukeneye ko n'abasportifu bumva gutyo niba ikintu ari a ni a ubuse hari wewe wabonye biriya bintu ubushobora gutinyuka gupostinga ifoto uri kongera guterura icyuma muri kiriya cyumweru bakwemereye icya mbere gukora siporo ariko ntabwo bakwemereye gupostinga amafoto uri gukora siporo kuko hari umuntu uri kwibuka ababyeyi uri kwibuka abavandimwe ako kumweru kamwe gusa mu gihe hamaze iminsi ijana abantu bari kwica wowe birakunaniye icyumweru kimwe sibyo gupostinga nicyo kintu bakubujije ntabwo bakubujije kubikora sibyo kuko turabizi neza ko mu rugo abantu bari gukora ibyo bashaka kubishyira ku mugaragaro gusa bikakunanira nibaza ko rero iyo campaign ahubwo nk'abajene abasportifs tukwiye gufatanya icyo kintu kigacika dufashe government nta kintu yatwimye nta kintu ni iki kitakozwe ariko muzi ko hari ibihugu bidakoresha social media njyewe nicyo ndeba uko nicyo kintu ndeba gifite ingufu cyane niba hari ibihugu bidakoresha social media munshere twebwe ko baduhaye ibintu byose icyumweru kimwe government dusabe kavuga ati mwihangane icyo kintu kiratunaniye nicyo mbona byibuze bishobora kumara abanyarwanda ni nayo mpamvu nakangurira urubyiruko rwose waba yabishobora wese yazaza mu hano yazaza mu rwibutso kuko hari icyo bishobora gutanga uyu ni Rutambi nawe aratubwira icyo uru rugendo rumusigiye nk'urubyiruko kazereza gakino ku mugabo mu supporting zo tubonetse muri cyo gihe ari wa posting ibijyanye n'igihe cy'umujuko cyishikaze ni ubyo umunsi umwe ni kuyeje gatsiro tukagira n'umunsi wenda bamwe muri twebe abatari bahagira nawe ugira ishyaka ukavuga uti ishaka kuzagira ku munsi ubwo kureba igisubizo n'ishyaka rwo kugira kujya mu Rwanda hageze hari ibyishyo wahigira nanjye hari ibyo mbonye no kuvuga ngo sinzi wenda abantu ku mutekereza cyangwa se abandi badufata ibintu kimwe ariko sinzi n'ikintu baba barumvishije abantu ku buryo umuntu yaba agize umutima akicura kwinjira umuntu mutajya mu mitsi ukamufata ukamufata ubuzima uri kumva ni ikibazo bisobanuye iki rero twebwe rero natwe ababashe kuba bakora ibyo bintu bari bari mu kigero cyacu umva ngo natwe tugomba kugira ishyaka ryo kwigishanya kugira ngo atazavamo abandi cyangwa se bagifite abakiri hanze bashobora gushuka abakiri hanze bakoze bya bindi batazashuka abandi nkatwe ugasanga turi turapfobya aya mateka kandi nanjye yiboneye undi mu babibonye umva ngo rero nanjye nafata iya mbere nabwira abantu ibintu mbonye si bizasubira ukundi nkatwe muri urubyiruko uyu nawe ni Aristide aratubwira icyo uru rugendo rusobanuye kuri we ngo nitwa Ngabonziza Prince Aristide kwizina Coach Prince Fitness abandi umutoza abandi umukinnyi njye by'umwihariko ni inshuro ya kane ejo hano ku Gisozi uyu munsi naje ari ubwa mbere ndi kumwe n'abasiporutifu muri rusange ubushize bwo nari nazanye n'abasiporutifu ariko baje ku giti cyanjye nk'abakiriya banjye ariko gutya mu rwego rwa federasiyo ni ikintu gikomeye cyane kurumva federasiyo ni ihagarariye abasiporutifu mu ishami ry'igihugu ugasanga rero niba igihugu gishobora kuvuga ngo dushyire imbaraga mu rubyiruko tujye kwiga amateka nabizi ibintu by'amateka yacu mu rubyiruko byabaye kuba bihagaritse kandi ni natwe nyine imbaraga z'igihugu ni byiza cyane kuba turimo turaza twese tugakomeza tukiga ni imbaraga kuko hari umuntu uri hariya atazi ibyabaye atabibona cyane cyane nk'umuntu uje ku rwibutso rwa Gisozi ni ibikoresho byakoreshejwe ubona sikawuzi amagufwa y'abantu ukabona imyenda ukabona ibindi n'amadokumentari atandukanye bitandukanye wenda n'izindi nzira ushobora kuba narasuye
urumva hano ni ibintu bikomeye cyane bituruka ku gishusho nyayo y'ibintu byabaye bigatuma rero buri wese areflecta akamaro abe imbaraga zo kugira ngo duharanire ibyiza bigezweho twirinde ikibi cyadusubiza. Just kandi yakomeje atubwira no kwirushanwa barimo gutegura amarushanwa rero ukuntu ameze n'ubwango dufitemo ibyiciro bitanu dufitemo bench press iyo baterura ku gatuza dufitemo squat kuri utereka icyuma ku rutugu ukamanuka dufitemo deadlift utereka icyuma imbere then ukakizamura dufitemo clean and jerk izo ni na disipline yakorerwa muri jeux olympiques dufitemo na strongman ni nk'aba usinzira mujya mubona hari ibintu bitamba ajya gukora byo gukurura amamodoka icyo cyiciro nacyo kirimo dufitemo n'abasore hari umusore witwa Jimmy ubikora mu rwego mpuzamahanga nuko wenda usanga wenda media bitabimenye ariko dufite abantu bakora biriya bintu ku rwego mpuzamahanga nuwo Jimmy azaba hari so nasaba abanyarwanda bose kuzaba hari kabisa twaba dufitemo icyiciro cy'abakobwa n'icy'abagabo muri icyiciro dufitemo amfate kategori z'ibiro ntabwo umwanya najya gukompetitinga mu cyiciro cya rutambi oya rutambi hari abantu begeranye ibiro abo bantu bagomba guterura urwabo nanjye ngaterura n'abantu tuenda kunganya ibiro ibyo byose rero birahari abantu icyo tubasaba ni ukwitabira muri benshi ukazaza gushyigikira abasiporutifu baterura ibyuma. Rutambi nawe mu rwenya rwinshi aratubwira uko yiteguye iri rushanwa ndetse na Aristide ati ibiro bakakanye sinabitangaza kuko irushanwa rirahari kandi sinzi aho tuzahangana urimo gusa nta na hamwe ndi munsi y'ibiro ijana na makumyabiri. Njye ndi Jay Mubera, iyi ni The Trace Live kabiri, mukomeje gukurikirana. The Choice Live.